Norbert Nsabimana ngo ikaze muri iki kiganiro ikiganiro kigira ubwa kabiri kubera ko ubwa mbere mutangira iki gikorwa cya marche pour la vie urugendo rw'ubuzima twaraganiriye mutubwira impamvu iki gikorwa mwagitangiye ntizimye magambo nagira ngo tuganire kuri iki cyiciro cya kabiri mujye gutangira nyuma y'umwaka kuko mwari mwarihaye igihe ndakeka cy'umwaka ese uyu munsi bigeze hehe muri make umwanya ni uwanyu Norbert Nsabimana urakoze cyane Mabure Karirima nkuko bivuze neza marche de la vie walk of life cyangwa se urugendo rw'ubuzima twatangiye umwaka ushize dutangira hagati kwa kane no kwa karindwi ari uburyo bwo kwibuka bacu ariko tuvuga tuti twibuke twiyubaka noneho dukoresheje sport kugenda burya kugenda bigira akamaro cyane nuko ubwo rero muri icyo gihe ubu ngubu navuga ko nyuma y'umwaka twakoze ibirometero bigeze ku 200,000 muri rusange ariko ku bwanjye nakoze ibirometero birenze 180 muri ibyo birometero rero icyo nari ngamije ku bwanjye bwari kugaragaza intege abantu twese dufite ubwo rero hari ahantu hitwa Saint Jacques de Compostelle hagati y'u Faransa na Espagne hari ahantu abantu bagenda kuva muri 700 ni ukuvuga ngo ubu hashize imyaka irenze 1,000 babikora bakagenda abantu baza gukora pèlerinage niko navuga ho rero ahantu hanini ibirometero 1,530 ngiye nashaka gukora ibyo birometero 1,530 kugira ngo nyine dukangure abantu tuvuge tuti buri wese afite imbaraga muri we ku buryo rero ubu ngubu kuri groupe turimo tugeze ku 130 ariko siko bose baza babyitabira bo hari ababireba hari n'abaza nka 20 buri cyumweru abo rero ni ukuvuga ngo tugenda tujya mu Bubiligi ahantu hose ukabona ubwiza bw'Ububiligi ariko bubaka n'umubiri wabo kubera ko mu gukora ibyo ngibyo abantu niko bagenda bahura n'abandi ariko nabwo bakidepasa nk'uko twagiye tubivuga ubu rero muri uyu mwaka wa 2022 nabwo twongeye gutangira icyo gitekerezo guhera ku tariki 10/4 kugeza ku itariki 2/7 ubwo rero twihaye intego yo gukora intambwe miliyoni zivuga iki ko ba bantu bacu bapfuye muri jenoside yakorewe abatutsi kuvuga ngo umuntu asho intambwe miliyoni kugira ngo byumve neza ni birometero 750 ubu rero turi nk'abantu bageze kuri 20 twarangije ubu mu cyumweru kimwe twakoze miliyoni twese hamwe ariko intego ni ukuvuga ngo buri wese abashe kugeza kuri izo ntambwe miliyoni muri abo 20 ariko n'abandi bose bashaka kutugana dufite uburyo dukoresha bw'ikoranabuhanga ku buryo nabo bashobora kureba intambwe zabo bagahuza nk'ubu ngubu ndiho nkuvugisha hari abadamu b'abarundikazi nabo bemeye kuduha intambwe zabo niko navuga abo badamu ubu ngubu nabo twavuganye mu kanya bariho bagenda bo rero bazashyira hamwe ari nk'15 baba ari intambwe zabo bose wumve bifatanyije natwe nk'abanyarwanda Norbert Nsabimana nagira ngo nkubaze utubwiye umubare w'intambwe miliyoni utubwira kandi ko harimo kwibuka abishwe muri jenoside yakorewe abatutsi mwatangiye ari gukora siporo ariko harimo no kwidepasa ku gukora ibintu bishaka yuko umuntu agera ku ntego izo ntambwe miliyoni no kwibuka jenoside yakorewe abatutsi birahurira hehe izo ntambwe miliyoni igitekerezo umuntu wakigize bwa mbere ni umugabo witwa Jules Dusabe uba mu Busuwisi ni umusuwisi w'umuzungu wafashe nationalite y'abanyarwanda yitwa Dusabe byaransekeje nkimubona kuko ntabwo numvaga umuzungu yitwa Dusabe yagize icyo gitekerezo cyiza nk'umwartiste arabikora abikora mbere ya Place de Nation hariya Geneve imbere ya Nations Unies kugira ngo akangurire abantu ati hari abantu miliyoni bapfuye mu Rwanda
yamaze iminsi abikora noneho abandi banyarwanda baza kumufasha icyo gihe rero nanjye naragendaga ku ruhande rwanjye n'abandi bacuti bacu noneho abantu bakamubwira bati hari ababikora mu Bubiligi uretse ko byitwa Marche de la Vie nawe byitwa intambwe miliyoni nuko ubu rero twafashe icyemezo cyo kubikorera hamwe ku buryo we agenda ajya mu bindi bihugu nk'ubu ndakeka ko ari mu Rwanda cyangwa nyuma yaho ari muri Senegal we nawe arakomeza abikora natwe rero mu Bubiligi tugakomeza Marche de la Vie twibuka abantu miliyoni baguye muri genocide yakorewe abatutsi ibyo rero kuri njyewe ni umurimo wanjye utuma nkunda ibintu nk'ibyo kuko umurimo nkora w'ubukoci ni ugufasha abantu mu bibazo banyuramo byose bakamenya mbese kweguka bagahagarara icyo gihe kugenda bemye kugenda bemye noneho kuvuga ngo rero gukora intambwe miliyoni ni nyinshi ni nyinshi nk'ubu ngubu ndiho nkuvugisha twamaze gukora ibirometero 54 54 turi abantu barindwi ni ukuvuga ngo twiyandikishije mu kintu cyitwa Hike XL iyi ni t-shirt baduhaye y'ibirometero 50 uretse ko bongeyeho bonus ibindi bine ariko bwari ubwa mbere dukoze ibintu nk'ibyo ni ukuvuga ngo ni ukugenda amasaha 10 n'igice niyo twagenze ibyo rero kubona abantu turi hamwe dufatanyije buriya hari maze kugira na teori iyo ugejeje ku birometero 10 mutangira kuvuga ibintu mbese bibungura ibitekerezo mwembi iyo ugejeje kuri 20 utangira kubabara kuri 30 ho sinakubwira uba ushaka guhagarika kuri 40 muraceceka none buri muntu akagenda ari nkaho afite indi connection nazo kwimeze murangije 50 rero usikumva wagenze ibintu nk'ibyo imbaraga wumva ufite mu bihe biba bikomeye mbese ugira ya energy idasanzwe niko navuga ibyo uvuze ndabyumva nk'umuntu wakoze sport hari etape umuntu ageramo agatangira yumva nyine ari yishyushya ubundi akagenda kumva aracyari agasore cyangwa agakumi akagera ahantu yumva none wacitse intege iyo urenze aho ngaho rero nk'uko wabivuze neza umubiri umaze gufata noneho ugakora ikintu ukumva ntuvuga ntukopfura ukora ibyo ukora icyo gihe aho ugeze aho ngaho rero ndimo ndabyibuka ukuntu muri siporo byabaga bimeze ntushaka no guhagarara uko winjiyemo ni naho rero aho kuri iyo nivu uritekerezaho ubwawe ugatekereza ibyo urimwo hatagize uguhagarika ushobora gupfa utahagaze aha ngaha ndabyumva rero nagira ngo nkubwire ko ni byiza cyane ibintu murimo mukora urwo rugero duhaye no mu buzima nkeka ko ari uko bigenda umuntu atangira kora umushinga runaka akagira hano agacika intege akagira n'agafatisha akagira aho ukomeza umushinga ukaba umushinga akavamo umukungu nagira ngo rero ngo baze ikindi kibazo mbere yo gusoza uyu munsi turimo turibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi mwinjiye nyine muri iki gikorwa cyo kwibuka mumucishije muri gahunda ya siporo mwise urugendo rw'ubuzima Marche pour la vie hari urugendo rw'ubuzima hakaba n'ubuzima bwahagaze bw'imiryango y'abacu bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi ni gute uru buzima nubwo twibuka murimo mubihuriza muri iyi minsi yo kugenda mu rugendo rw'ubuzima sinzi niba wumva icyo ushaka kuvuga ndacyumva neza cyane umwanya ni wawe uburyo duhuza urugendo rw'ubuzima n'abo twapfushije niba navuga gutyo muri Jenoside yakorewe Abatutsi niko urabona
navuga nti twebwe turiho dufite amahirwe yo kuba turiho umuntu wacu wagiye icyo nkeka yifuza nawe nuko yatubona turiho tumeze neza muri ibi bihe rero ikikunze kuba nkanjye bitewe n'umwuga wanjye wo kumva abantu mu buryo psychologically abantu benshi hari ukuntu bigunga ndetse bya bindi byababayeho byose bikagaruka ikibazo si n'icyo gusa nuko bigenda noneho bigafata na wa mwana wavutse na nyuma ya genocide iyo rero abonye uri mu mbaraga ubasha kwakira ibyakubayeho uretse ko bitoroshye kubyakira ariko ukafata iyo energy ukayikoresha ikindi kintu cyubaka nawe ubwe umwereka inzira ni ukuvuga ngo hari ababyeyi bagenze muri ibyo bihe ndibuka nk'umumama waje nawe muri urwo rugendo rwacu navuga ati ngiyeyo nahunganye n'abakobwa banjye bose kutujya i Burundi atari ku ubungubu umwana we ati ubu ndiho ndagenda ntawumpiga kandi ndabikora ku bushake bwanjye kandi biriho biranyubaka wumva rero ibyo ngibyo iyo symbol ikomeye cyane ku bantu ni ukuvuga ngo hari ukuntu ugenda noneho ukumva ubuzima burakugarukamo ukumva nubwo hari ibyakubayeho byose ariko nawe ushobora kuvuga uti ndashaka kugera kuri iyi ntego byaba mu kazi byaba mu biki ariko twebwe tukabigiramo symbol yo kugenda mu nzira mbese nibyo dushaka gukora kugeza ku itariki ya kabiri z'ukwa karindwi aho tukarangiza dukora ibirometero 28 kubera ko twibuka imyaka 28 genocide imaze y'abatutsi imaze ibaye ibyo rero nkumva ari ibintu bifasha abantu urabona wa muntu wahagurutse akagenda akabira kuya amaguru akaza kumurya ariko avuga ati ndumva nifatanyije n'abacu ari abagiye ari n'abariho ubu ngubu kubera ko kuko turiho twerekana imbaraga z'ubuzima ni icyo ngicyo tugamije ku musozo nagira ngo nshimire abantu dukorana abantu bagira ubwitange tuba turi kumwe buri cyumweru harimo abantu bakuze bageje ku myaka 70 harimo abasore harimo inkumi harimo abamama n'abantu rwose bumva icyo gitekerezo kandi ubufatanye tumaze kugira umwaka wose ni ibintu biteye ishema cyane ndetse no kumva ibyo bavuga bavuga ukuntu bibagirira akamaro mu buzima icyo nakongeraho rero n'abandi bose bifuza kuza batugana ubu ngubu dufite application yitwa Strava ni application ya sport ku buryo uwashaka wese kuza mu mihigo yacu no kuza kwifatanya muri challenge dukora za buri cyumweru kugeza ku itariki ya kabiri z'ukwa karindwi ubwo nibwo tuzaba turi muri icyo gikorwa cy'intambwe miliyoni murakaza neza nk'uko nabivuze hari abarundi bariho bifatanya natwe ubu ngubu ndetse no muri Canada numvise bashaka kubikora mbese inkuru zose mwakenera information twazibaha kugira ngo twifatanye twese maze twibuke twiyubaka Norbert Nsabimana nongeye kugushimira kuba uduhaye ikiganiro nyuma y'umwaka utangije iki gikorwa cya Marche de la Vie nagira ngo nongere kandi nshime ko uje kutubwira parti ya kabiri igice cya kabiri aho gishya gishyira niko muri kureba uko mwafatanye n'abandi kwibuka ku nshuro ya 28 Jenoside yakorewe Abatutsi ariko mukora iyi myitozo ya siporo yo kugenda n'amaguru mwidepasa mugera ku ntego mwifuza ntabwo ndi bubisubiremo ko umaze kubivuga neza nongeye rero kuguha ikaze wenda mu minsi iri imbere mu mwaka utaha cyangwa se igihe cyose uzabyifuriza kugira ngo tubwire aho mugeze mukomeze mugire ibihe byiza byo gukora uru rugendo rw'ubuzima kandi mwibuka abazize genocide abishwe muri genocide yakorewe Abatutsi urakoze cyane urakoze cyane Mabure Karirima turi kumwe kandi nawe turagutumiye uzaze tugende ni umwanya ubura ariko ndabyifuza urakoze cyane sawa sawa merci beaucoup